Umuhango wo kurya ubunyano. Kurya ubunyano ni imwe mu mihango ya kinyarwanda yo mu muco karande twarazwe n'abatuboneye izuba. Akaba ari umuhango wakorwaga mbere y'uko bita umwana wavutse izina. None se uwo muhango wakorwaga gute? Umuhango wo kurya ubunyano wakorwaga umwana amaze iminsi 8 avutse. Bafataga amasuka y'udufuni bagaha abana bakiri bato bakajya guhinga hafi aho y'urugo. Iyo bamaraga guhingura bajyaga mu rugo bagasanga babateguriye intara bashyizeho ibyo kurya. Ku ntara basasagaho amakoma, bagashyiraho ibishyimbo bacucumiyeho imboga, kandi babigizemo utubumbe twinshi. Buri mwana akagira akabumbe ke. Akabumbe kose kabaga kageretseho agasate k'umutsima. Bakazana amata y'inshyushyu n'ay'ikivuguto bagaterekaho. Abana bakaza bakabaha amazi bagakaraba bagafungura. Bakabaha n'amata bakanywa bose uko bangana. Nguko kurya ubunyano byakorwaga. Kubyita ubunyano nuko babaga babigize utubumbe twinshi tumeze nk'utw'umwana arya impande zose. Iyo bamaraga kurya babahaga amazi yo gukaraba, barazaga baganaguriza intoki zabo ku mabere ya wa mubyeyi bavuga bati urabyara abana benshi, abahungu n'abakobwa. Nuko abana bakita uruhinja amazina. Abana ntibatahaga iwabo imuhira na nyina w'umwana ntiyahagurukaga aho yicaye kereka umwana abanje kunya cyangwa se kunyara. Nyina yabaga yamuhaye amata, yamuhaye ibere agira ngo arye cyangwa anyare vuba. Iyo umwana yabaga atinze kunya cyangwa se kunyara, bamutamikaga itabi akaruka bakabona kugenda. Kugenderaho byari ugusurira umwana nabi akaba yapfa. Niko babyemeraga. Ubwo buryo akaba ari bwo buryo bwo kurya ubunyano bwakoreshwaga mu Rwanda rugari rwa Gasabo. Mu ngoma y'Igisaka cy'Epfo hamwe na hamwe nko mu Buganza, abana bafite akabyino babyinaga bajyaga gusuka ku nsina ibyo bakuye ku kiriri. Insina akenshi yabaga ari inyamunyu. Hazaga abana 8, 4 b'abahungu, 4 b'abakobwa, bose b'amasugi bafite ba se na ba nyina. Barazaga bagakikiza urutaro intara bayoreraho ibyo ku kiriri, bakayiterurira rimwe bagenda urunana bakabyina ngo bwerere yavutse, bwerere yakura, bwerere yavoma, bwerere yasenya yatashya, bwerere yahinga, ibindi n'ibindi. Bagasuka ku nsina bavuga ngo dore aho nyoko yakubyariye. Bakajya no ku yindi nsina babyina kwa kundi. Batangaga insina 2 cyangwa se 3 bagasukaho ibyo ku kiriri. Insina basukagaho ibyo ku kiriri, ukuvuga ibyo basigaje barya ubunyano, yerekanwaga n'umugore washashe ikiriri. Insina ikaba y'umwana, ababyeyi bakazira kuyimunyaga. Yari umukobwa agashyingirwa kure, igitoki cyayo barakimugemuriraga. Uwo munsi babaga bashakiye umwana ingobyi 2, y'uruhu rw'inka n'iy'uruhu rw'intama, bakazimukozaho kugira ngo imwe nibura bamuheke mu yindi. Iyo babaga babigenje batyo, bukeye bakamuheka muyo batamukojejeho icyo gihe, byamusutiraga nabi ngo agapfa. Umwana w'uruhinja iyo yabaga afite mukuru we, ku munsi wo gusohoka baramumuhekeshaga kugira ngo bazahore barutana. Umukuru ntarutwe na murumuna we bitewe nuko yazingamye. Iyo bamaraga kurya ubunyano, umwana yanyaye akananya, bwamaraga kwira abana bagasubira iwabo, umugore agasasa noneho agataha ku buriri akarara n'umugabo we, ari kumwe akirinda undi. Igihe cyo mu museke umugabo akabwira umugore ngo naze baterura umwana. Ubwo byabaga gukora imibonano mpuzabitsina ashaka kuvuga. Barangiza umugabo agasohoka akajya hanze, yava hanze akaza agasanga umugore yamushyiriye intebe mu irebe ry'umuryango. Iyo umugabo yateruraga umwana atavuye hanze, byabaga ari ukumuvutsa ibyiza akazapfa atagize icyo yimarira. Nuko umugabo akaza akicara ku ntebe ati mu mwana yewe mugore we. Umugore akamuhereza umwana, se w'umwana akamusimbiza agira ati kurugejuru ise kanaka, akamwita izina. Umugore nawe iyo yashakaga yitaga umwana izina, yajya kumwita izina akagira ati ni nyahanyaraha kwise kanaka. Ubwo akita umwana izina akongera ati nyahanyaraha kwise kanaka. Ariko izina ryahamaga nanone n'iry'umwana yabaga yiswe na se.
Ngiyo imvano n'impamvu yo kurya ubunyano mu Rwanda rwo hambere. Ibi rero nibyo by'ingenzi byakorwaga mu muhango wo kurya ubunyano. Ubutaha tuzabagezaho byimazeyo impamvu nyirizina itumaga bita umwana izina n'indi mihango yo kwita izina yo kwigiragaho nyuma yo kurya ubunyano. Naho ubutaha.